Tuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza makuru gatanu kuri gatanu reka makuru yacu tuyahere mu gihugu cya Kongo gikomeje kugenda gihangana n'igihugu n'igihugu cya Uganda ndetse bikaba bimaze kuba gaterera nzamba ni mu gihe kandi ibintu biri kugenda bivugwa ko byanze bikunze perezida Tshisekedi ko ari gukora urugomo rutari rwiza cyane ni mu gihe kandi nge na kindi nabashishikaza usibye gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment utibaje gukanda kuri kakazogera kugira ngo tubashe kugendana buri uko bwije enuko ubukeye mu makuru tugiye kubageza kugeza kuri zisaha nuko ibintu bikomeje kugenda bibagatera nzamba cyangwa sakarusha nzamba kugeza kuri zisaha awa mahanga ari kugenda avuga ko Perezida Tshisekedi bina ari gukora ko atari ibintu byiza cyane ni mu gihe rero umusikare wa FARDC habashije kuba yaraswa ndetse akaba yarari mu mujyi wa Rubavu ndetse ahanga akaba ari mu gihugu cy'u Rwanda ni mu gihe kandi Perezida Tshisekedi hakimara kubyumva ise agwihumure ndetse ikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane reka tunyarukire kuri uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda witwara nabi mu buryo butari bwiza nge nababwiye ko nta kindi mwebwe musabwa usibye kugendana natwe gatanu kuri gatanu nti mugiye impande zose zimwe na zimwe zikomeje kugenda zigaragaza amaranga mutima amabi kimwe nkuko twababwiye ko mu gace ka Kibitoki hanga akaba ari komini ya Kibitoki ndetse hanga akaba ari mu gihugu cy'u Burundi gikomeje kugenda mu gikora amateka atari meza ni mu gihe kandi mu byagiye bitangazwa hirya no hino kugeza kuri izi saha aho amahanga ari kuvuga po Perezida Tshisekedi akomeje kugenda ateza akaduruvayo gakomeye cyane reka twerekeze amakuru kuri uyu umuryango ukomeye cyane aho wazirendo ikomeje kugenda ikubitwa ndetse aho hamaze gupfa abasirikare bagera ku basirikare 9 ndetse bakaba bari gupfa mu buryo utabasha kwiyumvishamo ndetse mu gihe baba bafite imigambi mibi yo gushaka kuba bagwanya M23 reka tunyarukire hagati y'ibi bibazo biri kugenda bigaragara Colonel Nanga abo yaje kugaragaza ko agomba kuzagira umusanzu atanga kuri M23 kugira ngo ibashe kuba yakwigobotora uyu mwanzi wa FARDC bitewe nuko Perezida Tshisekedi yaciye yaruciye akarumira akagenda akituriza mu buryo butari bwiza cyane cuti bakunzi ba Mr. Joinda rero kimwe nkuko twababwiye ko buri kimwe cyose tuzatukibagerezaho kugiye basha kugendana natwe ubashe gukorana natwe uri uko bwije nuko bukeye mu buryo bwiza cyane ndetse no mu nzira nziza murakoze cyane reka tubabwire ko noneho ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ndetse bikaba bikomeje kugenda bigaragaza amateka atari meza ndetse kugeza izi saha aho amahanga ari kuvuga ko Perezida Tshisekedi haramutse atitonze ko ari igihe byamubana ikibazo gikomeye cyane abaturage bakomeje kuba impunzi nyinshi cyane aho bari kugenda berekeza mu bihugu bimwe na bimwe bitandukanye ndetse aho Perezida Tshisekedi yaruciye akarumira ndetse akavuga ko ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba abasha kugendana natwe ubashe kuba wakorana natwe buri uko bwije nuko bukeye ndetse ubashe kudusupportinga reka tubashe kubabwira ko uyu Christopher Rutundura akimara kumva ko ngo haba hishwe umusirikare wa FARDC mu buryo bw'ubushotoranyi yahise yumva aguye mu ihumure Jean Pierre Bemba mu akomeje kugenda ashimira Perezida Tshisekedi kuba yaratsinze amatora ndetse bikaba biri kuvuga ko ngo nawe bibaye ngombwa ko yatanga umusanzu ukomeye cyane nabwo twabageza amakuru twirengagiza ibibazo bitandukanye bimwe na bimwe kugeza kuri izi saha aho igihugu gikomeje kugenda gihura n'ibibazo bikomeye cyane ndetse uhereye nko ku kibazo cy'ubukungu ni mu gihe kandi amahanga yagiye agaragaza impamvu zitari nziza
Ntabwo twabageza amakuru twirengagize ibibazo byagiye bicacana hirya no hino, ndetse aho amahanga amwe n'amwe yagiye avuga ko Perezida Tshisekedi impamvu ari kugira imbaraga ndetse akanikangisha n'ibintu bitari byiza, nuko yaba ari gutizwa imbaraga zikomeye cyane n'igihugu cy'u Burusiya, ndetse bikaba bigiye kuba byahagarikwa. Ni mu gihe kandi Amerika yo yanze kwihanganira urugomo ruri kugenda ruba muri iki gihugu, bakaba baje kuba babafatira imyanzuro. Nshuti bakunzi ba Mr. Joy, nda rero kimwe nk'uko twiyemeje ko buri kimwe cyose tuzajya tukibagerezaho ku gihe, ubasha kugendana natwe, ubashe kuhakorana natwe buri uko bwije n'uko bukeye. Reka tunyarukire muri teritwari y'Imasisi, ndetse aho bikomeje kugenda bivugwa ko Perezida Tshisekedi ashobora kuba yafatirwa imyanzuro itari myiza cyane. Muri teritwari z'Imasisi zikomeje kugenda zigaragaza imyumvire itari myiza cyane, cyane cyane nko kuri izi ngabo za FARDC zikomeje kugenda zikora amakosa akomeye cyane, ndetse aho agiye kuba inama yo kugira ngo babashe kuba ababunga. Reka tubanze twumve ijambo ry'uyu munyamakuru wacu icyo agiye kubivugaho. Umunyamakuru ntago bivuze ko bazanye abacancuro, yego, ariko ntago buriya nk'igisho cy'umunyamakuru uba wigereye kuri tere, ntago biba bivuze ko ibintu byarangiye cyangwa se kuba bafata ahantu tubyumva babivugwa, ariko ntago bo barabitangaza official 100% ngo tubyemeze bwana munyamakuru. Ku ikarita nk'uko dusanzwe tubireba tukareba uburyo ahantu imirwano igeze, nuko tuzi yuko byanze bikunze M23 yabanje gusaba ubwumvikane Perezida Tshisekedi, Perezida Tshisekedi akaza kubyanga, ndetse ari nayo mpamvu kugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda bishakirwa igisubizo, ariko kikaba cyarabuze aho M23 yafashe teritwari y'Imasisi, Mweso ndetse Kamanyoro, iyo tuduce twose ikaba yaradufashe, ndetse Perezida Tshisekedi akaba yari aho ngaho atuje, aho n'ingabo za FARDC zakomeje kugenda zangira ati intango twajya ku rugamba mu gihe utaragira icyo utangaza. Ibi bintu sinibaza impamvu ushaka gushidikanya ko ingabo za FARDC ko zidashoboye, kandi koko ntabwo zishoboye. Kuba zidashoboye ntabwo bivuze ko bagomba kwicara ngo bumve ko ngo idashoboye. Isaha n'isaha yatungurana igakora ibyo batari bakomeje kuba batekereje. Bwana munyamakuru, nugaki nta muntu cy'urubanza atarabona abahanganye hari uwarambitse intwaro hasi kandi bose bagihanganye. Kuri wowe ku ruhande rwawe waba uri gushyigikira nde? Ku ruhande rwanjye ntawe nshyigikiye, ahubwo nabasaba ngo baze kugira ubwumvikane hagati yabo, guhangana bakabikuraho bizaza n'umutekano urambye. Bwana munyamakuru, reka tunyarukire muri Israheli. Israheli yavuze ko ibyo Afurika y'Epfo yavuze mu rubanza yayirezemo mu rukiko mpuzamahanga mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICI, ndetse ko atari byo na gato. Afurika y'Epfo yari yemeje ko Israheli irimo gukora genocide kubanya Palestine mu ntambara irimo kubera muri Gaza. Yongeyeho ko Israheli ifite umugambi wo gusenya Gaza, kandi uwo mugambi ukaba uturuka hejuru mu bategetsi b'icyo gihugu. Afurika y'Epfo yanasabye urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICJ ari nago rukuru rw'umuryango w'abibumbye UN, ndetse rufite icyicaro
icyicaro ila habaye mu Buharande gutegeka Isiraheli guhagarika ibitero byayo. Ibi bintu wewe urabyumva ute kumva Afrika y'Epfo iri gukora genocide Isiraheli nayo igahakana ko ibi bintu ari byo ibi bintu ahubwo kugira ngo ishaka guteza akaduruvayo ariyo iri gushaka kujya kuzana nayo umutekano aho kugira ngo boneke amahane adafatika. Bwana munyamakuru ntago kuvuga ko igomba kujya gushakayo Israel igomba kujya gushakayo umutekano ntago